23 ubwo nangahe igisese tukibari 500 ntabwo abimenye ntaga telefone usufite nguteranye harya ibigori byo bavuze ko biranguye 5000 abisheke umuntu uri hano hafi yaduteranyiriza igisheke senyi saa ku bisheke 23 adukubira tubwire 12500 12500 mama rero kubera ko ntabwo ikingenzi ari ukugufasha ntabwo narinje kukureba gutyo gusa ngo dusangire akagori byonyine ubwo 12 ngahe 12500 ushyiriho na 5 waranguye ibigori kugira ngo abiri bucuruze baza kuya saving abiri bucuruze uragira ute baya saving umuhanda wawuvamo ubu wumva ushaka nk'amafaranga angahe yatuma uva mu muhanda nashaka nk'akadepo nanjye ngacuruza amata umugabo wawe arakora ubu niwe uba waje gushabika hano reka tubasuhuze bakunzi ba Yego TV Show twizere ko mumeze neza muce zitandukanye muherereyemo nk'uko twabibizeje ko tugiye gukora content cyangwa se imwe muri content zigomba kugira icyo zimara cyangwa se zigomba kugira icyo zihindura ku mibereho y'abantu ntabwo turi imana ngo tuzahindura ubuzima bw'abantu ariko tugerageza byibuze guha umugisha business yawe ntoya kubera ko ntabwo ibibazo abantu bafite twabikemura byose ariko uwo tuzajya tugeraho byibuze uwo imana izajya idutumaho uvuga ati uyu munsi umugisha uraba uri kuri runaka tuzajya tumugeraho uyu munsi rero twatembere hano za Kabeza muri Kigali turifuza kugira byibuze umumama umwe muri bano bamama babotse ibigori ku muhanda bashakishiriza abana babo byibuze turifuza kugira uwo dufasha hari n'uwo tubonye rero munyemerere tumwegere tuganire nawe tumenye byinshi ku buzima bwe tumenye byinshi mu byatumye aza muri kano kazi byose urabikurikirana kuri Yego TV Show uri kuri kamera ni Umutuzo Janet niwe ubu kugeza ayo mashusho yose ni amashusho agoranye kuyafata ariko turagerageza kureba ko byibuze icy'ingenzi cyangwa icyo twifuza gukora tugikora reka mbareke mukurikirane n'ubundi uko tugiye kumwegera tuganire nawe n'ibindi byose ni hano kuri Yego TV Show genda ryaka ndashaka ko dusangira kugira ngo utagira ubwoba nabonye wa wantinya ukuntu kandi njyewe nk'uko nabikubwiye nkunda kwisangirira n'abantu ukaba watinya kurya ubuse njye ko ndimo kurya ibyo bibaye tunabireka wenda ntushaka uretse kurya nk'uko mama umva nkubaze ibigo biranguye angahe byose gutya ko biranguye make angahe bitanu ibi bigori byose hanyuma ibisheke bisheke bankopye bagukopye ubwo bagukopye kuri angahe kuri 500 ariko ntabwo wabishyuye noneho ikintu nyamukuru kingenza ntabwo ari uko ntabwo ari ukugufirima nta nubwo ari no kugufotora oya ikintu nyamukuru kingenza ni ukugufasha nk'uko nabikubwiye iyo mbyutse mu gitondo kubera ibiganiro njya nkora ndagenda ariko mba numva nifuza kugira umuntu ufasha muri business ye ubwo rero umugisha w'uyu munsi wari uri kuri wowe ibi bigori babiranguye 5000 ibisheke baragukopa kuvuga ngo kimwe se bagukope kuri senyisa cyangwa kimwe karame muraho kimwe ni senyisa hanyuma ubu n'ibi ngahe 1 2 3 4 5 6 ubwo nangahe 3000 sibyo hanyuma ibi ngibi wazanye byinshi hari n'ibindi hehe hariya mu nzu ngwino binyereka ubu ni ibyo uba washyize ahangaha kugira ngo nyuma batabitwara nyuma unabyo urabicuruza ibi ni bingahe 2 3 bimbarire
19 okay ubwo ibishake 19 ugashira no kuri abiri ya nibingahe 4 ubwo birahita biba 20 nje 20 na sibyo okay 23 ubwo ibishake 23 ibi ngibi nago bibara ebin gibi. Bitatu nashizeho. Bitatu. Mhm. Ubwo tubareko tubareko ubwo buri gishake ni senyise. 23 ubwo nangahe? Igishake tukibariye 500. Ntabwo abimenye. Ntabwo telefone sufite ngo uteranye. Hariya ibigori byo bavuze ko biranguye 5000. Abisheke umuntu uri hano hafi yaduteranyiriza igisheke senyisa ku bisheke 23 adukubira tubwire ubwo telefone yanjye nayisize mu modoka mba mbikoze ariko ibisheke 25 kuri senyisa nangahe fata ibisheke 25 ukube 500. Nasıl ne yapıyor? Ne kadar içini ne? Wow. Evet, yedi fatih sen ya. Araçla kakungu. Çimini ayırı maganatan. Mama deri kubeli oku. Ne oluyor ki çinjen zaruk kufasha? Ntabwo narinje kukureba gutyo gusa ngo dusangire akagori byonyine ubwo 12500 waranguye ibigori kugira ngo abiri bucuruze baza kuya saving abiri bucuruze uragira ute kuya saving noneho ayo ngiye kuguha niyo yo kugufasha mu kongera kugira gute igishoro ubwo 12500 tugashyiraho 5 by'ibigori bikaba 12750 mbarira yangahe yangahe 20 mwongereyeho nyine n'utundi hari muri iriyumva gute uriyumva gute ndiyumva neza uriyumva neza none se wamfataga gute mbere nkugeraho none se ndibona ko umunyamakuru nase mbiyumva ese byiyumva none se biragushimishije cyane biranshimishije ndagushimishije ubu wari wakoreye angahe ku munsi ntabwo nari ndi kubona ese ko nari ndi kubona ntabwo wari wagakoze none se ngiye ko ngugezeho hari 11:00 n'igice ubwo kuva igihe wagira ngo ntabwo wari wagacuruje wari umaze gucuruza ibigori bibiri ibihumbi bibiri ku bigori cyangwa ku bisheke ku bigori nuvuga ngo ibigori biragenda cyane kurusha ibisheke hanyuma rero nkuko nabikubwiye hari umukobwa wanjye yari arimo adufata amashusho kubera ko nyine ari byo nkora ni ntabwo ari amashusho mabi ntabwo mba ngiye kugucuruza nabi cyangwa ngo nkore ibiki ni uko mbavuga ngo byibuze n'undi muntu abone ko hari umuntu twafashije then nawe niba yagira icyo ashobora agira uwo afasha hanyuma ndagira ngo utubwire ubundi mu buzima busanzwe ufite abana bangahe niba uri umumama niba utari n'umumama se bimeze bite uri umumama ufite abana bangahe ufite abana bane ubu se baba i Kigali cya ubana nabi i Kigali cyangwa muri kumwe hehe ubu wavuye mu busanza ukaza ubu se
harimo ibintu byawe nk'iyo nk'ibi bigori iyo utabibyoce ubiraza ubishyira ubibika he ku baturanyi ubuse ntibyangirika ku buryo wenda umunsi ukurikiyeho usanga byamaze kwangirika ntabwo byangirika byaba bikiri bizima ibisheke byo ko byamera kose nanicyo ntacyo byaba hanyuma nka kano kazi kamazemo igihe kingana iki umaze imyaka icumi ukora kano makuru umukuru afite ingahe umuto ine waracuze se ntabwo uzongera kubyara cyane ntabwo uzongera kubyara ubana n'umugabo cyangwa wirwanaho ubana n'umugabo ubuse umugabo wawe nusubira mu rugo uramubwira iki ntanubwo wigeze utubwira n'amazina yawe uretse kwambwa ntitwanagutunguye twagutunguye amazina yawe ni ayahe Clementine ubu nusubira mu rugo umugabo uramubwira ngo iki ashobora kuvuga ati umunsi wacuruje ntiwacuruje byagenze bite ugiye guhiga ntabwo byavamo indi nkuru mubwira ubwo ni iyihe nuko nawe n'umugira neza ni ubwa mbere se umuntu yaguha amafaranga amafaranga y'ubuntu adafite ikintu ni ubwa mbere umuntu yayaguha oya urabeshye karashaka ngo ukimugurishe asenyeze umva mbwira ni ubwa mbere umuntu yaguha amafaranga amafaranga menshi ubwo wafashe angana gute ni njyewe cyangwa nta n'ubwo wari ubyizeye ugira nimero ya mobayiro mane urayigira uraza kuyimpa hanyuma kuri kino kiganiro tugiranye ndaza kuyishyiraho umuntu wumva yagufasha njye nkurikiranwa n'abantu benshi batanu umuntu wumva yagufasha yaza no kukoherezaho udufaranga sibyo hanyuma niba iyi ngiyi ariyo seta yawe nzagaruka hano hanyuma y'icyumweru nkubaze niba ikintu waba warigeze ubona ubona nawe ikibazo wumva ufite kuba tuganiriye gutya biragushimishije nta kibazo nsuhurize abana nsuhurize n'umugabo njyewe nitwa yago ni izina rigufi cyane yago ariyumvise urumva uri burifate urarifata hanyuma rero reka nkushimire abantu barimo kutureba barimo no kukureba ni nk'ubuhe butumwa wumva wabagenera nk'iki wumva wabasaba biragutunguye ese kubera iki bigutunguye muri babanje kunyima amakuru ndakomeza ndagenda ngenda ni mpakagore dusangire bisamaze ngo wageze ryari mba ndafashe umuntu kumbaza amasaha bimeze bintu mba sindi kumenya ngo ryari kuri iyo mpamvu urumva wishimye urishimye noneho ubwo iki ni igishoro ayo uri bwunguke uyabike hanyuma nzagaruka hano umbwira icyo umaze kugeraho si ibyo kubera ko impamvu dukora ibi ngibi tubikorera kugira ngo duheshe umugisha bizinesi y'umuntu ni ukuvuga ngo ntabwo twapfa kugenda gutyo mu muhanda ngo dufate umuntu wese tubonye tureba wa muntu wagerageje gukora wagerageje kwirwanaho akenshi nibo bantu dukunda kugeraho tukagira ngo byibuze natwe tugire icyo dushyira kuri bizinesi ye izo bizinesi ntoya zanyu byibuze umuntu niyo yashyiraho igihumbi bibiri se ariko bigira umumaro yego harya wambwe ngo witwa Clementine wakoze cyane reka nkushimire hanyuma amahirwe masaha mu kazi kawe ukomeze wotse ikigori cyawe neza ukomeze ucuruze igisheke cyawe neza imana iguhe umugisha yego nimero yawe yimbwire 07 yego yego ongera uyisubiremo rimwe noneho uyisubiremo ureba hariya uriya mukobwa wanjye ari 07 07 93 98 03 ibaruye ku yahe mazina uzamukunda Clementine niyo mazina baruye kuri iyo nimero hanyuma mureke dufashe umumama
ari hano ku muhanda arimo ari yokereza utugori arimo aracuruza n'ibisheke kandi nizera neza ko Imana ari kigiye kumukorera duceya niye wamwereza senyisa niye wamwereza igihumbi ndabizi neza ko hari icyo kiri buze kumufasha siko bimeze none se uba wumva ubonye nk'amafaranga menshi wakora iki muhanda wawuvamo ubumva ushaka nk'amafaranga ngahe yatuma uva mu muhanda nashaka nk'akadepo nanjye ngacuruza amakara akadepo gacuruza amakara kandi koko hari abantu tunyuzeho hari hirya umukobwa twe turi kumwe uri kuri kamera arambwira ati abantu b'amakara burya baba bameze neza cyane arambwira ati tugende dushake baba mama bandi baba bari ku muhanda biyekereza nk'utugori buri umugisha wawe wari uwawe koko kuko nagiye hari abandi baba mama twanyuzeho hari hirya bacuruza amakara ngiye guparika imodoka ngo mbaganirize uwo twari turi kumwe arambwira ati aba mama bacuruza amakara baba bafite amafaranga yati gende ushake wa wundi w'agataro cyangwa se utugori urumva ko umugisha wari uwawe hanyuma rero isomo ngira ngo musigire uzajya utanga uzajya usangira kubera ko nubwo tukora bino bintu gushyira umuco mu banyarwanda wo gusangira ushobora kuba ufite bikeya ariko uburyo usangiye ibindi biraza nawe niko ubigenza uragerageza kandi Imana izagutabara Imana izaguha ubundi buzima bitari ubungubu kwizera gufite ubu se wizeraga ko uri buhure n'umuntu akaba ya oya ariko kwizera ko izangira neza ndagufite uragufite reka dushime Imana rero ko yaduhuje nawe uza hanyuma kandi nk'uko twabibabwiye ko tuzajya dukora content imeze gutya ifite iki byibuze ishyira kuri business y'abantu abonanye n'umumama witwa uzamukunda Clementine nimero ya telefone yayibabwiye niba wumva hari ikintu wamwoherereza ni karibu ni umumama wibereye hano Kabeza hanyuma ni umumama uba wiyukiriza utugori hano ku muhanda ndetse acuruza n'ibisheke Imana iguhe umugisha kandi nizeye ko hari icyo Imana igiye kuzagukorera mu minsi iri imbere twakongera guhura ukambwira uti hahantu narahavuye dore aho nsigaye ndi okay hanyuma rero ugira umugoroba mwiza ubushura vano usanga he mukanya masaha yo gufunga yageze nita nta ewe uhita utaha none se ngubu iyo utahanye bibiri uba wumva utuye mu byiza umeze neza none se wabigenze umugabo warakora ubu ni wo waje gushabika hano none se ubu ngubu abantu badukurikiye bashobora kwibaza ngo noneho umugore iyo arimo akora ashabika gutyo ashakisha umugabo nta kazi afite ubwo abarimo akora iki se ahandi hava intonganya hanyuma rero reka dusoreze aha mushimire nari nagushimiye n'ubundi Imana ikomeze kurinde reka mureke abakiriya baje ucuruze sawa nawe urakoze yes nk'uko mumaze kubibona rero tumaze kuganira na uzamukunda Clementine ni umumama w'abana bane akaba twamusanze hano Kabeza ni ukugira ngo duhindure ubuzima gusa no guhindura content ni change life cyangwa se kugerageza ku blessinga business z'abantu niyo wamuha bibiri niyo wamuha igihumbi niyo wamuha bitanu upfa kuba hari ikintu wongereye kuri business ye kandi bimuha icyizere cy'uko ako kazi katagayitse kandi akazi kose ari akazi bimuha icyizere cy'uko akazi akora ari akazi gashobora kumutunga kandi akaba yakagiriramo n'umugisha niyo mpamvu rero twavuze ngo reka byibuze tugire umumama tu blessinga niko bizahora kandi ntabwo ari buri munsi ariko nzi neza ko ino content muzakomeza kujya muyibona nawe ushobora kudutuma ukavuga uti twabonye mwaratangiye igikorwa cyo gufasha abantu batandukanye ikindi ndagira ngo mbibutse ko turatungurana ntabwo umuntu tumumenyeshe tuba turimo tugenda hanyuma twarangiza tukavuga tuti uyu muntu reka duhe umugisha business ye
nokuyiha umugisha ntago dutanga ibya mirenge ntago dutanga ibintu by'umurengera oya dushaka kugera ku mumotari ubonye mu muhanda duhita dufata oya tugerageza kwegera abantu bihiringa abantu bashakisha abantu bagerageza kumva ko badakwiye guheranwa na namateka y'ubukene akumva ko akwiye gukura amaboko mu mufuka gakora kandi akumva ko hari icyo bishobora kumumarira ni kuri Yego TV show yo content uzayisanga nta handi ndatekereza ko nta handi wapfa kuyibona kandi nzi neza ko tuzayibanamo neza kandi nzi neza ko muzayikunda mujye muduha n'ibitekerezo mujye muduha n'ibitekerezo ingiri zose tuzagenda tuzigeraho yaba abacuruza ku muhanda yaba abacuruza mu mabotike yaba abafite utundi tubazo two mu miryango naho tuzageraho tuhinjira ariko kwinjira mu miryango byo tuzinjiramo mu buryo nubundi bwo ku blessing umuryango ntago tuzinjiramo mu buryo bwo kumenya ibiri mw'imbere mu muryango oya ni mu buryo bwo ku blessing umuryango hanyuma reka mbashimire mwe mwese mubana natwe umunsi ku wundi Imana ibahe umugisha shimire cyane uzamukunda Clementine niwe twaganiriye nawe uyu munsi shimire cyane umutuzo Janet ukomeje kwatubera ku mashusho hanyuma mbabwire ngo hasta la vista we love you so much birashoboka ko ino content muzaba muyibona kabiri mu cyumweru gatatu mu cyumweru se ariko mbijeje cyane ntashidikanya ko ino content mugomba kujya muyibona tukagira tunabavangiraho ama interview nibyo ariko byibuze tukagira na content dukora ihindura ubuzima bw'abantu mwakoze kubana natwe Imana ibahe umugisha.